Uzi kugira umwana wawe, ubuzima bwawe nta kintu utazi, waratangiye umukuraho imyanda yitumye, ariko yarangira yamara kwitamuramo umukobwa w'inkumi n'umusore mwiza, yarangiza ukazaza umubwira uti: "Mwana wanjye, ko nshaka ko tuganira?" Kumva umwana arakubwiye ngo: "Ntabwo turi ku rwego rumwe rwo kuganira, papa." Aba ari umugome? Ntaba ari umugome? Aba ari umugome. Hari abantu Satani yamaze kurasa amaguru. Bibiliya ivuga ko ibirenge byuzanye inkuru nziza ari byiza hehe? Mu magambo make, ibirenge byacu bishushanya intekerezo, ingendo dukora, imbaraga dushora. Twakagombye kuzishora mu ivugabutumwa, ariko ibirenge byanyu bigiye gusazishwa n'ubujajwa. Ibirema, abaririmbyi turaririmba: "Nzajya unshakira hose." Imana igahita ibwira pasiteri iti: "Tegura amateraniro runaka, wohereze iyi korari." Pasiteri yatuma korari, akayibwira ati: "Muze, nubwo tubatunguye, dufite umurimo udutunguye runaka, muhaguruke nimwe nizera." Wajya kubona ukabona undi wateraga soprano nziza na basse abwiye pasiteri ati: "Ntukadufate nk'abana bawe, ntabwo dutunze, niyo twaba dutuye mu zuru ryawe wadupfuna." Uyu muntu ni ikirema, si ikirema? Nuramuka ubonye ubutunzi bwawe nta kintu bumariye urugo rwawe, bukaba nta kintu bumariye inzu y'Imana, niba nabukwiba ntukagire uwo ugira gute, wowe ubibwira. Ushobora kwibaza ngo: "Uyu muntu uko yari yararwaye cyane ra?" Wowe umaranye indwara y'icyaha imyaka ingahe? Ubu hari umuntu wicaye aha agifite imitekerereze yo mu 1994, mu mutima we agifite urwango, avuga ati: "Ngende uwo Muhutu, uyu ni Umututsi, nta sano dufitanye." Undi akaba avuga ati: "Ngewe ndi Umututsi, uriya ni Umuhutu, nta sano dufitanye." Aba bantu n'ababeshyi baracyari muri 94. Mu kwezi kwa kangahe? Niho Satani yabaparitse, ntashobora gutuma batera intambwe. Kandi barabumbura ibitabo ngo barasenga. Murarushywa n'ubusa. Imyaka urwaye icyaha irangana iki? Hari igihe Imana yegera umubyeyi warushye uri hano, ikegera umupapa warushye uri hano, Imana ikamureba ikamubwira iti: "Wa mubyeyi we, urumva ushaka kuruhuka no kugira umutima utuje?" Umuntu yarangiza agatangira ati: "Ngewe rero buriya nagize ikibazo, Yesu, singira umwana i Kigali." Ugira ngo ababa bafite i Kigali bose se baguwe neza? Ingorane ufite n'ibibazo ufite si uko udafite umuntu ukwitaho, ahubwo impamvu ni imwe: ijuru wararyangiye, uhora ushaka abantu kandi ijuru rirashaka kugufasha. Ubu ubujajwa bwawe buzagusenyera urugo, ushake no kubusenyesha itorero, ahantu hose, kugeza ubwo n'abadasenga bakumenya kuri injajwa. Umurongo wa 20, Yesaya 5: "Bazabona ishyano abita ikibi cyiza, n'icyiza bakacyita ikibi. Umwijima iyo uje bawushyira mu cyimbo cy'umucyo, n'umucyo bakawushyira mu cyimbo cy'umwijima. Ibisharira babishyira mu cyimbo cy'ibiryohereye, n'ibiryohereye bakabishyira mu cyimbo cy'iki? Cy'ibisharira. Aba ngaba bo baracanganyukiwe." Inyigisho z'ibinyoma ziraza, Imana igatunga urutoki yuko wari umwijima wagose amahanga. Yesaya 60 umurongo wa 1. Ariko wajya kubona ukabona abizera barimo barihisha ku rusengero, bahacitse, ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi baparitse, barimo barirukanka mu nyigisho z'ibitangaza. Ubu mwese ngo mwararozwe, ngo mufite abantu babahiga, murimo murazenguruka mu madini ya kirokora arimo ibintu by'imyuka mibi, ngo murimo murashaka ngo kumva ahazaza hanyu, ngo murashaka ubuhanuzi babahanurira imbere yanyu uko hameze. Murapfuye nimuraye. Inyigisho z'ibinyoma ziraza, ukabona abantu bigeze gusoma ibyanditswe bazise umucyo. Imana yakohereza umucyo, ukuri kwayo gutangiye gutangaza, abantu bagatangira bati: "Ibintu by'uyu mugabo ntimubyizere." Wabona ari ibiki? Ari ibinyoma. Ugushuka kucyo agutwara, ukubwiza ukuri akakubura. Ku munsi usoza amateka y'isi, abizera bazaza babwire abayobozi, bababwire bati: "Mwarakoze kutuyobora nubwo twabananiye, kuki mutakoze iyo bwabaga?" Abayobozi babwira abizera bati: "Twaragerageje, buriya wabonaga nkukurikirana, nta kindi twapfaga, kwari ukugira ngo ujye mu murongo." Ngo abizera bazabwira abayobozi ngo: "Kuki mutaciye inkoni, mugire gute, mudukubite?" Ayo magambo aranditse si ayanjye. Abantu bita abanyabwenge batakiza no mu materaniro, ngo barize ibintu byose barabizi. Ugakubitana nawe hari amateraniro, yiyuririye igare agiye kwisura umuntu, ukambwira uti: "Ku rusengero hari amateraniro meza kandi turimo kwiga ibintu byiza." Yarangiza akakubwira ngo nta gishyashya munsi y'iki. Urabona, njyewe narabwirije, nararirimbye, nta kintu ntakoze, nta kintu ntazi. Ahubwo mbwira umutwe w'icyigisho yavuze, nkubwire amasomo yagize gute, yakoresheje. Abantu bigira abanyabwenge bagiye kugwa. Ku isabato korari ikaba niyo yagombaga gukora, wajya kubona ukabona bane bararirimbye, 10 baricaye mu ntebe, bafashe akaboko gutya, indirimbo yapfa bagasohoka bashima Imana mu mutima. Oh, ariko Imana ni nziza, irabigaragaje pe. Erega si ukwishyira hejuru, ariko iyi korari itadufite ntacyo yageraho. Cyaka nakubonye ngo soprano irakinana, namubwiye ngo nta kintu ashoboye, ntabwo ajya abyemera gusha, irabapfanye. Imana imfashe no ku isabato itaha indirimbo izagere gute, izabapfane, tuzakora inama badusaba imbabazi. Urunguka iki se? Uretse umwuka wa Kora wakwinjiye, urunguka iki? Kwiringira TV, ubutumwa bwiza kuri benshi, gukizwa kwa benshi. Matayo 24 umurongo wa 14. Haleluya, haleluya! Reka nsabe buri wese yifurize undi isabato nziza. Imana ibahe umugisha. Reka kandi nshimire buri wese Imana yakoze ku mutima akagira uruhare mu myiteguro y'uyu munsi. Imana ibahe umugisha. Kandi buri muntu wese wararitse cyangwa se akararikwa n'Imana ngo aboneke aha hantu, Imana imuhe umugisha. Ndashimira cyane ubuyobozi bwa field yanyu hano yuko bubitaho cyane. Kenshi na kenshi perezida wa field yanyu akunda gukoresha imbaraga nyinshi ngo haboneke abavugabutumwa bagomba gufasha umukumbi muri iki cyerekezo, ari nawo mutima n'ubundi na pasiteri w'intara yanyu afite. Ngira ngo iyi gahunda twayiteguye naje inaha kuhasura kuko mafite umuryango. Mpageze turaganira, arambwira ati ariko ukeneye no gusura itorero. Ubwo rero barabikoze, ari pasiteri wanyu aravunika cyane, byaramuruhije, ndetse na field yanyu kugira ngo ivugane n'iyacu. Imana iha abayobozi banyu umugisha. Kandi n'abakuru b'itorero banyu nabo turabashimira uko bakoze kugira ngo habe hari iteraniro nk'iri. Urabona ko hamaze kuba hato. Imana ibagure, ibagurire imitima kandi ibagurire n'ibiganza. Ndashimira kandi umugabo turi kumwe hariya mwabonye urimo gufata ibi bikorwa, Theo, wahaguruka. Uyu mugabo niwe witwa Kwiringira TV, mujya mubonaho ibibwirizwa by'itorero ry'Abadivantisiti. Rero kuba mumubona hano ni ubwitange bwe, nta mushahara wundi twamuhaye, kuko Imana yamuhamagariye kubwiriza ubutumwa. Amen. Ubwo rero muzagira umugisha w'uko aya magambo n'abana banyu batari hano n'ikindi gihe, ibi ni ibintu bizabikwa ngo bibe urwibutso rw'uko uyu munsi kuri ino tariki hano habaye iteraniro. Imana ibaha umugisha. Teo, nawe turagushimiye. Yego, abashaka gukurikirana ijambo ry'Imana, murabizi tugira radiyo Ijwi ry'Ibyiringiro, ubu magingo irimo irategura na televiziyo, ariko nanone n'ibindi bibwirizwa bitandukanye bikunda guca kuri Kwiringira. Imana ibahe umugisha. Nta bindi nifuza kuvuga. Icyo nifuza kuvuga ni kimwe, ni uko Imana yaduhaye umugisha wo kuba hano uyu munsi ndetse no ku munsi w'ejo, ejo tukazataha. Ubwo rero turifuza kubana namwe, turifuza gusangira ijambo ry'Imana, turifuza gusangira ubunararibonye mu murimo wayo, turifuza gusangira ubuhamya. Imana rero ibaha umugisha. Njyewe nitwa Musoni Flavien, ndi umwizera wo ku Muhima, nkaba ndi umwe mu bayobozi baho, ariko iwacu muri field yacu ndi coordinateur wa komite ya JIA muri field yacu. Rero aba JIA bari hano mbifurije ibihe byiza. Tugiye kwigana amagambo avuga ngo itonde utazagusha ishyano riruta irya mbere. Itonde utazagira gute? Utazagusha ishyano riruta irya kangahe? Irya mbere. Iyo Bibiliya ivuze ngo utazagusha ishyano riruta irya mbere, yerekana ko mbere wigeze kugira akaga, wigeze kugira ibyago, wigeze kugira ibintu byaguhigaga. Imana igucira akanzu, none wongeye kwibagirwa aho Imana yagukuye. Ugiye kongera kugwa mu bibazo bizakugusha mu ishyano riruta uko wari ugize gute, ko wari umeze. Bibiliya iratangaje. Ndagira ngo mbasabe tujye muri Yohana igice cya 5. Yohana igice cya 5. Munyemerere tubanze dusenge. Witeka Mana nziza, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tugiye kubumbura ijambo ryawe, kandi udusaba guca bugufi, ukadusaba gusaba Mwuka Wera mbere ya byose, kuko ari we udusobanurira. Ngwino ubane natwe, iri jambo ryawe riduha inama kandi ryinjire mu ngingo ritandukanye, ingingo n'umubiri n'umusokoro, kugira ngo haboneke kwihana muri twebwe. Buri muntu wese umuhe imbaraga z'umubiri n'iz'ibitekerezo, kugira ngo umuhe n'imbaraga zo gufata imyanzuro muri iri jambo ryawe, kugira ngo ku musozo ntihagire umuntu bareba uwo ari we wese, ahubwo abe ari we twitegereza, kuko ari we witeguye kuduhindurira imibereho. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu, amen. Yohana igice cya 5, abafite Bibiliya tujyane. Yesu akiza umuntu umaze imyaka 38 agize gute? Amugaye. Imyaka 38 umuntu amugaye ni myinshi. Yewe, iyi myaka n'abakurwaza, buriya abantu barwaza umuntu bakimuharaye, indwara ari bw'igitangira, ariko uko imyaka igenda ishira niko bagenda bakwibagirwa. Igihe kiragera mu rugo bakaguhaga, igihe kikazagera no kwa muganga nabo bakagira gute? Nabo bakaguhaga, bikazarangira nawe wihaze, ubuzima bukaba burarangiye. Nshuti zanjye, uyu muntu yararwaye. Amaze kurwara, Bibiliya itubwira ko inshuti ze nta kindi zari kumukorera, zaramujyanye, zimujyana ku kidendezi. Zimugejeje ku kidendezi ziramubwira ziti: "Rero ni wowe ukeneye gukira." Hano amateka avuga yuko amazi ajya yihinduriza. Hari marayika w'Imana ujya umanuka akagwamo, kandi iyo aguye muri ayo mazi, uyaguyemo mbere ahita agira gute? Ahita akira. Si uko amazi yakizaga, ahubwo uwamanukagamo niwe wagiraga gute? Niwe wakizaga. Kandi kugwamo gusa ntabwo ari byo byakizaga, kuko umuntu umwe iyo yagwagamo ari uwa mbere, wowe ukamwigana ukagwamo uri uwa kabiri, wowe wamiraga nkeri ugapfa, mu gihe uwagiyemo mbere yagize gute? Yakize. Arangije, bamaze kumushyiraho, Bibiliya iratubwira ngo hanyuma y'ibyo haba iminsi mikuru y'Abayuda. Nuko Yesu agiye Yerusalemu, kandi Yerusalemu bugufi bw'irembo ry'intama hari ikidendezi mu Ruheburayo cyitwa Betesida, cyari kiriho amabaraza atanu. Muri ayo mabaraza hari aba mbere abarwayi benshi bari barimo, aba mbere impumyi bafite ikibazo cyo kutabona, aba kabiri ni ibirema, aba gatatu ni abanyunyutse, ndetse hari n'andi matsinda batavuze. Abo bantu bose bari bategereje ko amazi yihinduriza. Amabaraza yari atanu, hari abarwayi batandukanye, buri bwoko bw'uburwayi babaga bafite ibaraza ryabo. Uzasanga n'uyu munsi wa none, nubwo turi mu itorero, turimo amatsinda atanu y'abarwayi. Buri baraza ryose rifite abarwayi baryo. Ariko abo Bibiliya yatubwiye neza, aba mbere Bibiliya yatubwiye ni abarwayi b'impumyi. Laodikiya iregwa yuko yibwira ko ibona ariko itagize gute? Itabona. Reka ngire ikintu mbabwira. N'ubu uyu munsi wa none ibya Laodikiya biratangaje. Ubu Imana irimo irabakorera ibitangaza, Imana irimo irabarinda, ariko kubera ko amaso yanyu ameze nk'ay'umugaragu wa Elisa, mwirirwa muzenguruka hirya no hino mwagiye gushaka Imana, kandi Imana yabiyerekeye aho muri. Ngo ni ubuhumyi bwa mbere, kuba Imana igushoraho imbaraga ntubibone. Aba ni aba mbere, abantu bafite ubuhumyi butareba aho igihe kigeze, bahora babona ibihe ari nka bya bindi bya kera. Umuntu akaza gusenga nk'uko bisanzwe, agataha nk'uko bisanzwe, ntamenye ko iminsi yahindutse. Uri umurwayi w'amaso. Aba kabiri bari bahari ni ibirema. Ariko mbabaze, ibirema biravuga? Ntabwo bivuga. Ikirema cyaririmba? Yamaye, nkuzi ko bidasanzwe. Ikirema cyabwiriza? Ugitereye intebe cyayobora? Yego cyangwa hoya? Hari abantu Satani yamaze kurasa amaguru. Bibiliya ivuga ko ibirenge byuzanye inkuru nziza ari byiza hehe? Mu magambo make, ibirenge byacu bishushanya intekerezo, ingendo dukora, imbaraga dushora twakagombye kuzishora mu ivugabutumwa, ariko ibirenge byanyu bigiye gusazishwa n'ubujajwa, kujya kuvumba, ingendo zidafite umuntu zakiza umutima. Abantu baravugira hamwe, barimo bararirimba ko bajya mu ijuru. Twabuze gakondo, tuyirimo turi abaki? Turi abagenzi. Ariko Satani yakurashe amaguru aho wari uparitse mu myaka 10, mu bugoryi, mu busambanyi, mu bujiji no mu bunebwe. Niho ukigize gute? Mu gitabo cy'umugenzi, Mukristo yarashwe na Polowoni, Mukristo akomereka ku kaguru no ku kaboko. Gukomereka ku kaguru ni ukuvuga iby'Imana gusa udashobora kuva aho uri ngo ubijyemo. Gukomereka akaboko ni ukuvugisha umunwa gusa, ariko ntugire icyo ugira gute, icyo ukora, icyo utanga. Ubu hano hari igikorwa dushobora kuzana, umwizera agahita avuga ati: "Uyu munsi ntimugikore, kanaka yasibye kandi niba ugira amafaranga, abandi bose turakennye." Ariko mbabazi, ubu twese uko turi hano turakennye? Nta kintu Imana yakoze? Yaragikoze, ntiyagikoze? Mu minsi y'imperuka abantu bazaza bemera amafaranga ari uko bayibwe. Uhure n'umuntu afite amafaranga, wayure muri ku isoko, umubwira uti: "Nk'ubu wampa igisheke?" Akubwira ati: "Yongera amafaranga mba nkurwanye." Kandi ubwo buri bucye arangura moto. Niyikubita i Butare bakamwiba amafaranga, muzahura amanitse amaboko, akubwira ati: "Se wamenye ibyanjye? Burya cyagiye duhura nari mfite amafaranga yo kurangura iki, none urya munsi nahuye n'abajura barayanyaka." Arabikubwirira iki ko ntacyo yakumariye? Nuramuka ubonye ubutunzi bwawe nta kintu bumariye urugo rwawe, bukaba nta kintu bumariye inzu y'Imana, niba nabukwiba ntukagire uwo ugira gute, wowe ubibwira. Ibirema, abaririmbyi turaririmba: "Nzajya aho unshakira hose." Imana igahita ibwira pasiteri iti: "Tegura amateraniro runaka, wohereze iyi korari." Pasiteri yatuma korari, akayibwira ati: "Muze, nubwo tubatunguye, dufite umurimo udutunguye runaka, muhaguruke nimwe nizera." Wajya kubona ukabona undi wateraga soprano nziza na basse abwiye pasiteri ati: "Ntukadufate nk'abana bawe, ntabwo dutunze, niyo twaba dutuye mu zuru ryawe wadupfuna." Uyu muntu ni ikirema, si ikirema? Aravugira aho ari, yararashwe. Bibiliya yagaragaje itsinda rya gatatu ry'abantu banyunyutse. Abantu banyunyutse, hejuru yabaga afite imbaraga ariko amaboko anyunyutse. Umuntu unyunyutse akaboko rero nta kintu wamumarira. Uzi kubona umuntu areshya nk'uku ndeshya, afite ibigango, ariko akaboko ke kakingana nk'uko afite imyaka 5 akaboko kagiraga gute, kanganaga? Ese ni ikibazo, si ikibazo? Ni gute turimo gutunga abizera umutwe ugakura? Dufite abantu bafunga umutwe. Namwe murabagira inaha? Murabagira? Umuntu ukamubwira uti: "Rebesha umutwe iburyo," akakubwira ati: "No, no, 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 ndawurebesha ibumoso." Ukambwira uti: "Noneho ndabyemeye, urebesha imoso." Ati: "Ndanze, none n'ibumoso singiyeyo, ndawurebesha hasi." Reka mbabwire, dufite abantu bamaze kunyunyuka amaboko. Aravuga, arakangurira abandi, aratanga amatangazo ku ruhimbi, ari bwereke abantu ko ari uvunika, ariko isahani y'amaturo iramucaho, ntari bunagire isoni zo kugira icyo akora. Kenshi na kenshi muzabona n'abantu bagira abandi inama ngo ntibagire icyo batanga. Umuntu akatsa moto cyangwa agafata igare akajya gusura undi, yarangiza akamubwira ati: "Ngewe ibi birundo nta kintu nzatangaho." Pasiteri abadushuka ngo ashake amaraporo, ariko ubundi baba batubwira bagiye batureka. Hanze aha ngaha barabona inzara itateye? Izo mpamvu muri Isiraheli ya kera nabo bagiraga inzara, bagiraga uburwayi n'ubukene, ariko nta muntu wigeze ajya ku buturo bwera ngo asabe abayobozi guhindura gahunda yera kubera ibibazo agize gute, afite. Aba bari kuri ariya mabaraza. Umurwayi rero baramuzanye, nawe yari ari kuri ayo mabaraza. Muri ayo mabaraza hari abarwayi benshi kuko. Bari bategereje ko amazi yihinduriza. Iyo rimwe na rimwe marayika yamanukaga akajya muri icyo kidendezi agahinduriza amazi, nuko umuntu wabanzaga kujyamo amazi yihindurije niwe wakiraga. Hariho rero umuntu wari ufite indwara ayimaranye imyaka 38. Ushobora kwibaza ngo uyu muntu uko yari yararwaye cyane ra, wowe umaranye indwara y'icyaha imyaka ingahe? Ubu hari umuntu wicaye aha agifite imitekerereze yo mu 1994, mu mutima we agifite urwango, avuga ati: "Ngende uwo Muhutu, uyu ni Umututsi, nta sano dufitanye." Undi akaba avuga ati: "Ngewe ndi Umututsi, uriya ni Umuhutu, nta sano dufitanye." Aba bantu ntababeshye, baracyari muri 94 mu kwezi kwa kangahe? Niho Satani yabaparitse, ntashobora gutuma batera intambwe. Kandi barabumbura ibitabo ngo barasenga, murarushywa n'ubusa. Imyaka urwaye icyaha irangana iki? Bibiliya iratangaje. Yesu aciye aho hantu amubonye aryamye, Yesu amenya yuko uwo muntu amaze igihe kirekire arwaye. Amen. Abantu ushobora kubajijisha bigakunda. Ushobora kugira indwara urwara, ugakomeza ukaza ku rusengero ukajijisha abantu ntibabimenye. Ariko Yesu iyo aciye ahantu areba umuntu mu maso akamenya igihe ageze gute arwaye. Yesu arangije aramubaza ati: "Mbese urashaka gukira?" Umurwayi aramusubiza ati: "Databuja, simfite umuntu unjugunyamo ku kidendezi iyo amazi yihindurije, nkiza undi agira gute? Antanga kumanukamo." Ikibazo Yesu yamubajije n'igisubizo yamuhaye murabona bijyanara? Simwe mbaza. Yesu aramubajije ati: "Ubundi wowe mu buzima bwawe urumva ushaka gukira?" Undi arangije ati: "Rero njyewe simfite iki." Ni nako n'uyu munsi wa none bimeze. Hari igihe Imana yegera umubyeyi warushye uri hano, ikegera umupapa warushye uri hano, Imana ikamureba ikamubwira iti: "Wa mubyeyi we, urumva ushaka kuruhuka no kugira umutima utuje?" Umuntu yarangiza agatangira ati: "Ngewe rero buriya nagize ikibazo, Yesu, singira umwana i Kigali." Ugira ngo ababa bafite i Kigali bose se baguwe neza? Ingorane ufite n'ibibazo ufite si uko udafite umuntu ukwitaho, ahubwo impamvu ni imwe: ijuru wararyangiye, uhora ushaka abantu kandi ijuru rirashaka kugufasha. Yesu arangije amaze kubimubwira gutyo, Yesu aramubwira ati: "Byuka wikorere uburiri bwawe ugende." Amen. Muri ako kanya uwo muntu arakira, yikorera uburiri bwe aragenda. Kandi hari ku munsi w'iki? W'isabato. N'uyu munsi Yesu aracyagendagenda mu mabaraza atandukanye, aracyagendagenda mu matorero atandukanye, kandi kenshi na kenshi ajya areba umuntu akamaze ati: "Kumaze hano iminsi, ese urashaka gukira?" Umuntu agatangira atumva: "Rero pasitoro wacu, padiri wacu, bishopu wacu ntabwo ajya anyitaho kuko ndi umukene. Anyitayeho nagira gute? Nakira." Reka ngire ikintu mbabwira: iyo Yesu aciye aho uri, ntuba ukwiye kugira umuntu ugukingiriza. Yikoreye uburiri arangije aragenda. Nuko Abayuda babwira ukijijwe bati: "Dore uyu munsi ni isabato, kandi amategeko ntiyemera ko wikorera uburiri bwawe." Nawe arabasubiza ati: "Uwankijije niwe wambwiye ati: 'Ikorera uburiri bwawe ugende.'" Baramubaza bati: "Uwo muntu ninde wakubwiye ngo wikorere uburiri ugende?" Ariko uwakijijwe ntiyamenya uwo ari we, kuko Yesu yari yigendeye kandi hari abantu benshi. Bijya bibaho ko Yesu ashobora gukiza umuntu, ariko uwo muntu wamukurikirana ugasanga ntazi nde? Ntazi Yesu. Reka mbabwire, Imana muri mwe hari abo yakuye mu tubari, hari abo yakuye mu busambanyi, hari abari abajura, hari abatari bafite izindi ngeso ari abiyemezi, hari abari bafite icyaha cy'ubujajwa bashobora gutandukana n'ijuru kubera icyo cyaha. Yesu abagirira neza, acaho muri, agira ikimenyetso abakorera, murakira. Ariko haracyari urundi rugendo. Umuntu Yesu yamukijije, ariko uwo muntu ntazi uwagize gute? Wamukijije. Hari ibintu byiza wagezeho. Rwose pe, kwinjira mu itorero hari ibyo byagufashije, ariko umuntu iyo akwitegereje akagira ibibazo akubaza mu ijambo ry'Imana, akakubaza ibyo wizeye n'ibyo wiringiye, akakubaza ubuhamya bwawe, urakebuka ukamubwira uti: "Uwankijije singize gute? Simuzi." Byari ngombwa ko ijuru ritegura andi mahirwe, uyu muntu akongera agahura nande? Na Yesu. Nawe uyu munsi ijuru ryakugeneye amahirwe. Nubwo hari ibihe wagiranye na Yesu mu bihe byashize, uyu munsi Yesu afite icyo ashaka kongera ku byo mwagiranye mu bihe byashize. Icyabaye ni ikihe? Yesu barangije bamuhamagara ku rusengero, yari afite gahunda yo kwigisha. Amaze kuza mu rusengero agiye kwigisha, nk'uku mpagaze aha, Yesu yitegereza mu bantu baje gusenga. Umurongo wa 14 badusomeye: hanyuma y'ibyo Yesu amubona mu rusengero. Uyu muntu yarakize imyaka 38. Yagombaga, akimara gukira, ubundi ari undi yagombaga kugenda akajya mu baturanyi, yarangiza akababwira ati: "Mwarandangaranye, ese mwagiraga ngo nzapfa? Hoya di, sinzapfa, nzarama. Imana yarankijije, ahubwo ikimwaro kibakore." Yagombaga kugenda akajya kurya ubuzima, ibyo atabonaga kunywa akagira gute? Akabinywa. Yari yabonye umubiri, akadodesha imyenda nawe akagira gute? Akambara. Hari urutonde rwinshi rw'ibintu yagombaga gukora, ariko yaratekereje aravuga ngo: "Ko maze gukira, ikintu cyihutirwa nakora ni iki?" Asanga inzu y'Imana no kuyihagararamo ubwabyo ari ugushimira Imana ko yamuhaye kubaho bwa kabiri. Aza mu materaniro. Ndagira ngo mbabaze: wowe ni ikihe kintu kikuzana mu materaniro? Bibiliya itubwira ko umusaza Simiyoni yari ashaje igihe bazaga kwakira Yesu. Bibiliya iravuga ngo Simiyoni ajyanwa n'Umwuka he? Mu rusengero. Uzirinde kuza ku rusengero uhazanywe n'ubujajwa, uhazanywe no kureba byacitse, cyangwa se uhazanywe kuko wabuze ahandi hantu ujya. Jya uza hano ari Umwuka ukuzanye. Yesu rero amubonye mu rusengero aramubwira ati: "Dore ubaye muzima." Muvuge ngo amena. Harya bwa mbere bahura "ubaye muzima" Yesu yarayivuze? Reka ngire ikintu mbabwira: hashize imyaka 10 ubatijwe, hashize imyaka 20 uhuye na Yesu, ariko iyi sabato Yesu ashobora kukongorera akakubwira ngo: "Uyu munsi noneho ubaye iki? Ubaye muzima." Yesu amaze kumubwira ngo: "Dore ubaye muzima," yarongeye amubwira ikindi kintu gikomeye: "Ntukongere gukora icyaha, utazabona ishyano riruta irya kangahe? Rya mbere." Urabizi ubuzima bwawe uko bwabaye, urabyibuka ukuntu uburiri bwawe bwari bwaranutse, abantu urabyibuka ko bakujugunye, uribuka imvura n'izuba byakunyagiriye ku kidendezi, uribuka abantu bagiye bapfa bijugunye mu kidendezi nta gahunda. Reka mbabwire, aha turi ni mu kidendezi. Iyo uhijugunye nta gahunda upfa uhagaze. Bisaba yuko ugomba kwinjiramo na marayika w'Imana yamanukiye muri wowe kugira ngo ukire. Naho kuza kuko umugabo yaje, umugabo wawe azivumbura agwe ucika aha. Kuhaza kuko abana bawe bahaje, abana bawe bazagwa uhacike. Kuhaza kuko wabonye imyenda, uzabura imyenda uhacike. Ugomba kuza hano marayika yamanutse mu mutima wawe. "Ntukongere gukora icyaha, utazabona ishyano riruta irya kangahe? Irya mbere." Satani arimo arashaka yuko ubuzima bwacu, umusozo wacu uzaba mubi kuruta uko mbere twari tumeze. Bibiliya yavuze ibigendanye n'abantu bazabona ishyano, kandi hano umuntu utihana ngo areke icyaha agakomeza gukururana nacyo azabona ishyano. Mu gitabo Abakurambere n'Abahanuzi, nari ndimo kureba ku bigendanye na Samusoni, ni icyigisho cya 54. Banditse amagambo akomeye barimo. Wakwibaza ngo ni ikihe kintu cyatumaga Samusoni? Ubundi Samusoni yashatse abagore batatu b'indaya. Abatari babizi mu bimenye, yashatse umugore wa mbere, Imana ica akanzu, Samusoni ararokoka, ariko arokoka n'ubundi yararangiye. Muri abo bagore yigiyemo kunywa inzoga, Samusoni yigiramo gusambana, Samusoni yigiramo gusuzugura ababyeyi. Igitekerezo cya Samusoni kiratangaje. Nakomeje kwibaza niki cyatumaga Samusoni ava ahantu hamwe yajya ku mugore wundi, n'ubundi bigakomeza kugeza ubwo umunaziri ahinduka umuntu uciriritse. Hano harimo abantu muri mwe ba iwanyu babyaye babara yuko muvutse muri nk'abanaziri. Umubyeyi akakuzana hano mu rusengero, bakakwakira uri muto, akabwira abakuru b'itorero ati: "Mumbe hafi, munsengere, mujye mubana nanjye kugira ngo uyu mwana nakura azahindure amateka mu muryango wacu no mu nzu y'iki, mu nzu y'Imana." None uririrwa unywa ibiyoga ku muhanda, uririrwa ugira gute? Urimo uratera agahinda ababyeyi, kandi ababyeyi bahagarariye Imana. Buriya niba ababyeyi bawe batewe agahinda nuko bahombye mu kukubyara, ijuru naryo ryarahombye kuko wabyawe ubwa kabiri ubatijwe, nabyo byapfuye ubusa. Ubundi nagira nkubaze, ubukristo bwawe ni iki kibusunika? Hano baranditse ngo Samusoni, nyamara intambwe imwe itewe umuntu yerekera mu bibi itegurira indi inzira indi ntambwe. Page 478. Ikibazo Samusoni yari afite ni kimwe: intambwe ntoya yo kujya mu kibi yamuteguriraga kugwa mu ntambwe yindi nini. Bivuze ngo iki? Uyu munsi ushobora kuba ufite akantu k'umushiha ku mutima, ejo bundi uzaba ufite urwango, mu mwaka utaha uzaba uri umurozi. Uyu munsi ufite ikibazo cyo kutanyurwa, ejo uzaba utishimira abandi, hirya yaho uzica umuntu cyangwa wiyahure. Ina ni biri muri gahunda ya Satani ko akaha gato kagomba gutegurira icyaha kigize gute? Cyaha kinini. Ubu rero twatangiye dukora ibyaha bito, Satani ubu yatugejeje mu byaha binini. Vuba bidatinze Satani aratangira kwerura. Uzaza ujya gukora icyaha wihishe, Satani aguta amazi. Bantu b'Imana, andi magambo nasomye hirya yayo aravuga ngo nyamara hari imbaraga itagaragara yagumishaga Samusoni iruhande rw'uwo mugore. Imbaraga itagize gute? Itagaragara. Samusoni nawe agatima karamuryaga, agashaka guhaguruka, umutima ukamubwira uti: "Nyamara iki kigore uriho ni ikiraya, iki kigore uzagitakazaho ubuzima bwawe, Samusoni." Mwuka w'Imana agakabakaba umutima, Samusoni akavuga ati: "Nimbona amahirwe noneho ndasohoka mpite niruka." Ariko ngo hari imbaraga itagaragara yagumishaga Samusoni iruhande rwande? Rwa Derira. Reka nkubwire, ndabizi neza ko abantu bose muri hano, buri wese afite icyaha cyamunaniye kureka, ariko hari imbaraga mbi ya Satani imugumisha hafi y'icyo cyaha. Hari imbaraga yakugumishije hafi y'icupa ry'inzoga, kuricika bizakugora kandi ushobora kuzaritakazaho ubuzima bwawe. Hari imbaraga yagusigaje hafi y'abantu babi. Iyo mbaraga rero, uretse kurabukwa Kirisito gusa, iyo mbaraga ntiyakuvaho. Ndagira mbabaze, murimo murerekera he? Bibiliya hari abantu yagiye ivuga bazabona ishyano, ni abantu bageze ku 10. Tujye muri Yesaya igice cya 5, abantu bazabona ishyano. Yesaya igice cya 5, abasomyi ba Bibiliya tujyane. Bazabona ishyano. Yesaya 8 umurongo wa 11, Bibiliya iravuga ngo iki? Bazabona ishyano abazindurwa no kuvumba ibisindisha, bakaba ari byo biririrwa, bakabirarira inkera kugeza aho bibahindura nk'abasazi. Bazabona iki? Kugeza ubwo umugabo guhingira urugo yabiretse, akabyuka umugore ajya mu murima, undi azamuka ajya ku gasantere akavumba, kugeza igihe umuntu wigeze amenya Imana, wigeze aba umuririmbyi, wigeze aba umubwiriza, agera ku rwego ahinduka intwari yo kuvumba. Uzabona ishyano, Satani azaguhembera muri ibyo bintu wagiyemo. Ushobora kuza ukajijisha muri korari, mu nama y'itorero, ukajijisha itorero, ariko Imana ntuzayijijisha. Imana iragukunda, ariko muri we harimo icyaha, kandi icyo cyaha Imana igomba kugikubita. Nukunda icyaha uzarimbukana nacyo. Ubu mwamaze kubona ababwiriza bababwiriza ibintu mushaka. Umuntu akicara akamara imyaka 10, 20 anywa inzoga yihishe, abizera babizi, banamutora kujya mu buyobozi bw'itorero. Muzabona akaga, ari mwe mubikora, ari n'ababashyiraho. Ku munsi w'imanza Imana izabereka. Aya ni amahano. Mwarangiza ngo kuki tudafite imbaraga? Twazigira gute se? Ubwato bukomeye bufite umwenge muto uva ntibushobora gutanga ibyiringiro ko butazaroha abo bantu. Turi ubwato bukomeye, kuko itorero ry'Imana rigereranywa n'ubwato, ariko wowe uri umwenge Satani acamo ashaka kuroha ubu bwato. Aba bantu bazabona ishyano. Yesu arimo arababwira ati: "Rero gerageza ibi bintu bireke, utazabona ishyano riruta irya kangahe? Rya mbere." Abantu ba kabiri bari ku murongo wa 18, Yesaya igice cya 5. Bazabona ishyano abakururisha gukiranirwa ingeso zabo mbi nk'ukurura umugozi, bakururana n'icyaha nk'ukurura umurunga w'igare. Umurunga w'igare mujya mubona, biriya bishene by'igare. Hari abantu, buri muntu wese wicaye ubu, ubujajwa bwawe buzagusenyera urugo, ushake no kubusenyesha itorero, ahantu hose, kugeza ubwo n'abadasenga bakumenya kuri injajwa, uhora ukururana n'ubujajwa nk'ukururana n'igare. Bibiliya iravuga ngo bazabona ishyano. Reka Yesu yitegure kuvuga, birarangiye. Buri muntu wese azamenya imbaraga icyaha cyamuziritse, amahirwe cyamubujije uko angana. Bibiliya yavuze abantu ba gatatu bazabona ishyano. Umurongo wa 20, Yesaya 5. Bazabona ishyano abita ikibi cyiza, n'icyiza bakacyita ikibi. Umwijima iyo uje bawushyira mu cyimbo cy'umucyo, n'umucyo bakawushyira mu cyimbo cy'umwijima. Ibisharira babishyira mu cyimbo cy'ibiryohereye, n'ibiryohereye bakabishyira mu cyimbo cy'iki? Cy'ibisharira. Aba ngaba bo baracanganyukiwe. Inyigisho z'ibinyoma ziraza, Imana igatunga urutoki yuko wari umwijima wagose amahanga. Yesaya 60 umurongo wa 1. Ariko wajya kubona ukabona abizera barimo barihisha ku rusengero, bahacitse, ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi baparitse, barimo barirukanka mu nyigisho z'ibitangaza. Ubu mwese ngo mwararozwe, ngo mufite abantu babahiga, murimo murazenguruka mu madini ya kirokora arimo ibintu by'imyuka mibi, ngo murimo murashaka ngo kumva ahazaza hanyu, ngo murashaka ubuhanuzi babahanurira imbere yanyu uko hameze. Murapfuye ntimuraye. Inyigisho z'ibinyoma ziraza, ukabona abantu bigeze gusoma ibyanditswe bazise umucyo. Imana yakohereza umucyo, ukuri kwayo gutangiye gutangaza, abantu bagatangira bati: "Ibintu by'uyu mugabo ntimubyizere." Wabona ari ibiki? Ari ibinyoma. Ugushuka kucyo agutwara, ukubwiza ukuri akakubura. Ku munsi usoza amateka y'isi, abizera bazaza babwire abayobozi, bababwire bati: "Mwarakoze kutuyobora nubwo twabananiye. Kuki mutakoze iyo bwabaga?" Abayobozi babwira abizera bati: "Twaragerageje, buriya wabonaga nkukurikirana, nta kindi twapfaga, kwari ukugira ngo ujye mu murongo." Ngo abizera bazabwira abayobozi ngo: "Kuki mutaciye inkoni mugire gute, mudukubite?" Ayo magambo aranditse, si ayanjye. Abantu bazavuga bati: "Afazari wari kunkubita kirya gihe, ariko ukandinda kurimbuka." Ubu rero uyu munsi murimo murakubitishwa inama, ariko ku munsi usoza amateka y'isi muzifuza impamvu abayobozi batashyizemo iki? Inkoni. Ariko mwiriwe, mwiriwe. Iyi ni inguni y'ubundi buzima mugomba gutekereza nk'abizera b'itorero. Ntimukwiye guhora murya, munywa ibibwirizwa byoroheje nk'amata ya yawurute. Ukwiye gutekereza ku rugendo rwawe. Wigeze gutangira neza, ariko watakaye mu nzira. Ibiko birimo kuba ku biti bibisi byumye bizacura iki? Bazabona ishyano abantu bamaze gucanganyukirwa. Umuntu ukamubwira uti: "Itorero ry'ukuri," yasomye umwuka w'ubuhanuzi, yasomye Bibiliya, agahita akubaza ngo: "None ngo itorero ry'ukuri ni iri turimo?" Ujya kubatizwa wamanitse akaboko uvuga ko itorero ry'ukuri ari iriya. Wamaze gucanganyukirwa. Ukumva umuntu arakubwiye ngo: "Erega ngo umugeni ngo ari ahantu hose," ngo buriya rero ngo Imana ngo. Ngo Imana ni nziza cyane, ngo buriya ngo hari igihe ngo ugira ngo Imana ngo izafata abantu bari mu rusengero, no mu ndaya Imana ifitemo abantu. Ariko jya ubanza wibaze, indaya Imana ifitemo abantu bazajya mu ijuru bakiri indaya? Oya, ni abantu bazaba barihannye, twe ntitubimenye, tugakomeza kugira ngo ni indaya, ariko ijuru ryarabihinduriye iki? Amateka. Abantu ba kane Bibiliya yavuze bazabona ishyano, Yesaya 5:21: bazabona ishyano abiyita abanyabwenge bajijutse. Abantu biyita abanyabwenge batakiza no mu materaniro, ngo barize ibintu byose barabizi. Ugakubitana nawe hari amateraniro, yiyuririye igare agiye kwisura umuntu, ukambwira uti: "Ku rusengero hari amateraniro meza kandi turimo kwiga ibintu byiza." Yarangiza akakubwira ngo nta gishyashya munsi y'iki. Urabona njyewe narabwirije, nararirimbye, nta kintu ntakoze, nta kintu ntazi. Ahubwo mbwira umutwe w'icyigisho yavuze, nkubwire amasomo yagize gute yakoresheje. Abantu bigira abanyabwenge bagiye kugwa. Imana ikeneye abantu bayishaka ku manywa na ryari na nijoro, abantu batita abanyabwenge, abantu bahora basaba Imana ngo ibigishe uburyo bushyashya bwo kurwana. None se ubu ntabwo mwabibonye ko Satani arimo kurasa abari bakomeye mu bintu by'Imana? Muheruka kubona umuntu ugwa atari umuntu wari ukomeye? Satani arimo ararasa abantu bafatika. Korari iragira gutya ikaririmba, abantu bakayikunda, Satani agahita areba umuntu abantu bakunda cyane muri korari, akaba ari we akubita umutwe, tayari hasi. Abantu barabwiriza, umubwiriza wakunzwe cyane, Satani akamuhiga agahita akubita. Ku bw'ibyo rero, abantu batigira abanyabwenge, bahora bashaka inama n'ubwenge biva ku Mana uko bwije n'uko bukeye, nibo bazarokoka. Wikwigira umunyabwenge, hari ibintu byinshi ugikeneye kwiga muri iri torero. Uracyafite umwanya wo kugirwa inama, uracyafite umwanya wo kubana n'abandi hano. Wikwiyita umunyabwenge kuko niryo banze ryo kurimbuka. Bibiliya ivuga yuko hari abantu bazabona ishyano. Tujyane muri Yesaya 29. Aba ngaba bo ni na benshi cyane. Yesaya 29 umurongo wa 15, handitswe ngo iki? Bibiliya iravuga ngo: "Bazabona ishyano abashakira ikuzimu aho guhisha Uwiteka inama zabo, imirimo yabo ikaba mu mwijima, bakibwira bati: 'Ninde utureba?' Kandi bati: 'Utuzi ninde?'" Aba bantu bazabona iki? Ishyano. Icya mbere, imigambi yabo yose bayihisha Uwiteka. Ibyo berekejemo, imishinga yabo, ibintu bakora byose byo kubazanira inyungu, babikora badashaka ko Imana igira gute? Ibicengeramo. Icya kabiri, aba bantu iyo bagiye gukora icyaha baragenda bakajya kure, barangiza bakavuga bati: "Ahantu umuntu yahanywera inzoga we, ubu utuzi ninde? Utureba ninde?" Bibiliya ivuga ngo iki? Aba bantu kandi bati: "Utuzi ninde?" Aba bantu Bibiliya iravuga ko bazabona ishyano. Umuntu arimo arava hano akagenda akikubita i Butare mu mujyi, yarangiza agashaka ahantu avuye kuranguza cyangwa se gucuruza ibyo acuruza, akagenda akajya mu ndaya, yarangiza agakubita inzoga, yarangiza akongera akimunyamunya akagaruka aha, mukamwakira mu nama y'itorero muti: "Ni umunyamafaranga, ni umuntu mwiza, afite n'Imana, aranakunzwe, mumwegere." Ariko reka ngire ikintu mbabwira: ari mwebwe mumutora mubizi, muzabona ishyano, n'uwo muntu nawe azagira gute? Nta hantu wakwihisha Imana. Dufite indirimbo ivuga ngo ntaho twahungira Imana kuko ntaho itagize gute. Buriya nagira mbabwire, umuntu ukora ibyaha yihishe, kwihana kwe biravuna kuruta umuntu ukora ibyaha ku mugaragaro. Ibi byaha murimo gukorera mu rwihisho, kubicika bizabagora, kuko ntuzabona n'umuvandimwe wagufasha ngo akubwire ati: "Iyi nzira urimo irakugusha ahaga." Nk'umuntu kuba yarabatijwe akaba yishwe n'ibiyoga n'ibitabi, asambana n'abagore, afatirwa mu ngo z'abandi, ugasanga uwo muntu nta Bibiliya, ku rusengero ntacyo amaze. Umugore we arimo aravuga ati: "Buriya uriya mugabo wanjye nubwo mubona mu ikoti, narashyinguye ku munsi wo gushyingirwa, ni nawo munsi nari ngize gute? Nari nshyinguye." Aba bantu bazabona ishyano. Ntihazagire umuntu ukwizeza ibyiza ukora ibyaha wihishe, bazabona ishyano. Yesaya 30 umurongo wa 1. Aba ni abandi bazabona ishyano. Abana b'abagome bazabona ishyano, niko Uwiteka avuga. Bagisha abandi inama batari njye, bakifatanya n'abandi baretse umwuka wanjye, kugira ngo bongere icyaha ku kindi. Kugisha inama abantu batari abantu b'Imana, umuntu ubikora nawe Bibiliya iravuga ngo azabona iki? Azabona ishyano, ndetse aba ari umugome. Uzi kugira umwana wawe, ubuzima bwawe nta kintu utazi, waratangiye umukuraho imyanda yitumye, ariko yarangira yamara kwitamuramo umukobwa w'inkumi n'umusore mwiza, yarangiza ukazaza umubwira uti: "Mwana wanjye, ko nshaka ko tuganira?" Kumva umwana arakubwiye ngo: "Ntabwo turi ku rwego rumwe rwo kuganira, papa." Aba ari umugome, ntaba ari umugome? Aba ari umugome. Ariko wajya kubona ukabona umuntu arimo aragirwa inama n'abanywatabi, abagabo basenye, abagore ingo zananiye, abakobwa b'ibirara bagenda bazenguruka mu ngo z'abasore basambana, ariko babeshya ngo ni abaririmbyi. Ugasanga abantu barazenguruka, ugasanga nibo bajyanama. Uyu nguyu niwe mujyanama wanjye, ariko rero n'uyu nawe ni inshuti yanjye. Ukamaze uti: "Se uyu mukundanira icyo?" Ati: "Nzaba nyikubwira, ndekera inshuti." Ubu Satani agiye kudukuraho inshuti zatugira inama, adutize inshuti zigomba kuturimbuza byanga byakunda. Niyo mpamvu umuntu wakubwira ati: "Mama kana uteye nabi, pfuka musenge usaba Imana imbabazi," ntuzamubona. Ahubwo uzabona uzakubwira ati: "Mama kana ku isoko intero ni wowe bakuvuze." Nawe reka ngire ikintu mbwira: uzahamagara uriya mugore ucunga ari ku isoko, umwiyamire mu bantu. Ngibyo ibyo twibereyemo. Umuntu wese ufite umujyanama udafite Umwuka Wera, iri somo riravuga ngo azabona iki? Ishyano. Umujyanama wawe ninde? Bibiliya yakomeje ivuga abantu bazabona ishyano. Tugeze muri Ezekiyeli 13. Mubyibuke neza, ukwiye kwirinda kugira ngo utazabona ishyano riruta irya mbere. Ezekiyeli 13 umurongo wa 3: Ijambo ry'Uwiteka rinzaho ubwa kabiri riti: "Enda uwo mushumi waguze, uwo ukenyeje, uhaguruke ujye ku ruzi Efurate, uwuhishe mu kuboko ko mu rutare." Nuko ndagenda nkuhisha kuri Ufurate, nk'uko Uwiteka yagize gute? Yantegetse. Uyu mugozi ushushanya itorero ry'Imana. Iyo ibihe bibi bigoye bigeze, Imana ifata itorero ryayo, nubwo riba risa n'umushumi wangiritse, Imana iraryishimira, ikagira gute? Ikaririnda. Niyo mpamvu guciraho iteka itorero, kumva yuko uri mu itorero utaba urinzwe n'Imana, ugashaka uko urisohokamo ngo wirinde ku giti cyawe, byanga byakunda uba uzabona ishyano. Ukwiye kwiringira ko Imana ikunda abantu bayo, ikunda ubwoko bwayo, irindi itorero ryayo. Nubwo ubona hari ibintu byangiritse ureba, ariko nubwo byangiritse uracyari umushumi uri mu biganza by'iki? By'Imana. Inshuti zanjye, ndagira ngo mbabwire ikintu gikomeye. Bibiliya iti bazabona ishyano. Hoseya igice cya 7 harimo amagambo yo akomeye atangaje. Tujyane muri Bibiliya zanyu. Hoseya, aya magambo yaranangaje cyane. Igice cya 7 umurongo wa 13, Bibiliya iratangaje. Abantu bazabona ishyano, bazabona ishyano kuko bayembayembye nkababura. Nibarimbuke kuko bangomeye. Nubwo nifuzaga kubacungura, barambeshyeye. Abantu bazabona ishyano hano birivuze ni abayembayembye. Kuyembayemba ni ukwereka umuntu yuko muri kumwe, ariko ntaze kumenya igihe wagize gute? Wagendeye. Umuntu akaza akicara aha, akicara mu ntebe z'itorero, ukagira ngo ni umwizera, akagenda yihisha gake gake, igihe kikazagera mukicara mu nama y'itorero mutari ko. Kanaka ko atakiza hano, hari umuntu umuheruka amakuru ye? Umuntu agahita akubwira ati: "Umva, asigaye yirirwa yiryamiye iwe mu rugo pe, njyewe si nyina mubona niwe ntapfa gusohoka." Undi akakubwira ati: "Woya, hari ahantu mperutse guhura nawe ngo bagiye kwirukana inyatsi n'imyaku n'imikoshi, ngo yagiye gusengesha ngo umugabo we ngo baroze amafaranga yabo." Ukibaza, uyu muntu yagiye ate? Hari abantu benshi baza hano bari mu bibazo, Imana ikabafasha, ikabasindagiza, ibibazo bigakemuka. Barangiza muri cya gihe cyo gushima Imana no kuba mu byimbo, bakagenda batera intambwe gake gake basubira inyuma. Bishoboka ko nawe ushobora kuba warayembayembye uhinguka ku nzu y'Imana rimwe na rimwe. Bishoboka ko waba usigaye wibuka Imana rimwe na rimwe. Bishoboka ko waba wibuka no kuyikiranukira rimwe na rimwe. Kubera iki? Uri mu rugendo rwo kuyembayemba. Ariko ubaza umuntu uti: "Ko twakubuze ku rusengero?" "Hoya, mba marida, mba mari, mba ndimo inyuma. Erega ngewe ntabwo gishaka ibintu by'imbere byo kwigaragaza." Ariko ukamaze uti: "Twize ikihe cyigisho?" Nyine umubwiriza yahagurutse, arigisha, arasenga, byose si ibisanzwe. Ubu dufite abantu babeshya ko bari hano kandi batagize gute, tayigeze. Ni umubare munini w'abagabo bafite abagore, ukaraba n'umugore agakaraba, ukambara nawe yambaye, warangiza ugasohoka nawe agasigara nk'utunganya abana. Ku rusengero waba urimo nko gukora gahunda, ukamushaka ukamura, ukavuga uti: "Ubu ari hanze." Naho yahise agukwepa, yigira ahandi cyangwa yigarukira mu buriri. Wataha ukamaze uti: "Mama kana wumvise icyigisho?" Ati: "Uriya ni umubwiriza, uriya ni umubwiriza papa kana undi, kuki batajya batumira nka bariya?" Ugatangira uti: "Se kiriya cyigisho batwigishije wacyumvise?" Umugore ati: "Ntacyumvise, mbega umugabo uvuga!" Kandi ubwo habwirije umugore. Gushaka kubeshya ko uhari kandi udahari ni amahano. Gushaka kubeshya ko uri umuririmbyi kandi ibisabwa ku muririmbyi utabifite, gushaka kubeshya yuko uri umwizera ariko inshingano umwizera asabwa igihe cyazo cyagera ntugire icyo ukora, kubeshya yuko uri mu nama y'itorero cyagiye bagutegerejeho imyanzuro ifatika itabogamye, warangiza ugahuzagurika, uba ugaragaza yuko wayembayembye. Hari abantu Imana yigeze kugira, ubu yarababuze. Uherukana n'Imana ryari? Bazabona ishyano. Bibiliya ibivuga neza muri Yuda igice cya 1. Yuda igice cya 1, Bibiliya iravuga ngo iki? Bazabona ishyano. Umurongo wa 10, Bibiliya iravuga ngo: "Ariko abo bantu batuka ibyo batazi ndetse n'ibyo bazi, babwirijwe na kamere yabo, barabyiyononesha nk'inyamaswa zitagira ubwenge. Bazabona ishyano kuko bagendeye mu nzira ya Kayini, bagahomboka birukanka batirinda, bakiroha mu cyaha cya Baramu, bohejwe n'ibiguzi, bakarimbukira mu bugome bwa Kora." Aba bo bazabona ishyano. Abantu bafite imico y'aba bagabo batatu, abantu bafite indangagaciro za Kayini, barangiza bakagira indangagaciro za Baramu, bakagira indangagaciro za Kora, Bibiliya iravuga ngo aba bantu bazabona ishyano. None nagira ngo mbabaze: Kayini ashushanya abantu bameze gute? Kayini ashushanya abantu bashaka gutsindishirizwa n'imirimo yabo. Umuntu ni umusambanyi, ni ikirara, ni indaya, ariko arimo arashaka kuzana icyacumi ngo agihume pasitoro, kuko abizi yuko mu nama y'itorero y'ubutaha ariwe bazagira gute. Nguwo Kayini. Gucanganyukirwa nk'ukwa Kayini, akazana 5000 kandi yungutse 500,000. Ubwo yagomba kuzana 50 y'icyacumi, akazana 5. Ukamubaza uti: "Se ayuzanye arahagije?" Ati: "Reka da, gutamba kose ni ukugira gute? Icy'ingenzi ni ugutamba." Kayini ni umurakare, nta mikino agira. Umuzanyeho n'umukino yakumena umutwe ugapfa, bakagira gute? Bagashyingura. Ese turabafite? Ntitubafite? Turabafite. Mugirana akabazo mu nama y'itorero, akavuga: "Tumva, n'umwana wanjye w'umwuzukuru uzavuka, iyi ibaye inzigo hagati yanjye nawe, uzambona uzamenya icyo ndicyo." Akakurwara umunabi kandi mukazamuririmba: "Itorero ry'Imana rirakundana, duhora duhuje inama kandi twizera." Kandi aramutse akubonye urwaho no mu birori bye yakurogesha. Bazabona ishyano ni Kayini. Uwa kabiri ni Kora. Kora yashakaga umwanya urenze uw'Imana yamugeneye mu buyobozi. Arangije ahamagara abantu batazi iyo biva, arababwira: "Tumva rero, mwari muzi ko buriya buyobozi namwe mwajyamo? Bariya abantu bahora batuyobora babona baturusha iki, ko bataturusha n'ubukiranutsi? Njyewe ntabwo nzakomeza kwemera ibi. Abantu bumva mumaze kurambirwa ibi bintu by'akajagari k'aba bayobozi bavuka hamwe, tujye ahagaragara twigaragambye." Imyigaragambyo yarabaye, abantu batuka Mose, bagera ubwo bavuga ngo Mose ngo arashaka ko bapfa bagashira, ngo akazasigarana imitungo. Ariko Bibiliya iravuga ngo Mose yari umugwaneza urusha abantu bose bahehe bo ku isi. Kora na Datani yageze aho azambya inkambi y'Abisirayeli kugeza ubwo Imana yababaye. Abantu bamwe ubutaka burasama burabamira, abandi umuriro uramanuka urabatwika barapfa. Abantu batarimo kunezezwa n'ubuyobozi, bahora bashaka kuba abayobozi byaranze, n'abahora bapinga abayobozi babashakaho amafuti, n'abajya mu iteraniro bakazanamo umwuka mubi, bazabona ishyano, kuko umwuka wa Satani wari uri muri Kora niwo wabagezemo. Ntuzatume urugo rwawe ruhinduka aho gukorera inama zo kurwanya umurimo w'Imana. Ako sha, umva, reka mbabwire. Mama kana tuzanira akantu tube tuganiriraho ye. Sha, uyu mupasitori uko atuyoboje igitugu sha, ngewe rero buriya isesemi yageze aha, ariko wazaretse tukamusebya umunsi umwe sha? Ubu koko aradukontoroye nka télécommande koko. Kumva undi aravuze ati: "Uriya mukuru w'itorero umeze kuriya, ngewe ntago yanyobora. Uyu nguyu nagurizaga amafaranga turimo kurangura mu isoko. Asha, ntago yambere umukuru w'itorero mukuru, ndakura yumva naba narasuzuguritse." Erega natwe twababo. None se andusha Bibiliya, andusha amafaranga, andusha kumenyekana? Nuramuka ugezaho ukabona urugo rwawe rurimo rurapangirwamo ibyo bintu. Harya mbabazi, Kora, Biramu na Datani, abagore babo n'abana babo bararimbukanye, yego cyangwa hoya? Muzi icyo bazize? Ni uko imipango mibi yapangiye iwabo, ntibapfukame ngo basabe Imana ikuremo uwo mwuka abagabo babo. Ndagira ngo mbabwire, umwuka wa Kora urimo urinjira mu bantu, mu makorari. Ujya kubona ukabona umuntu, korari yari iteye imbere, umuntu aratangiye ati: "Ngewe rero ndaka uruhushya rw'amezi ntazi, ntabwo nzagaruka." Kubera iki? Ah, uyu muyobozi wacu afunze mu mutwe wana, nta n'ikintu atumariye, ni ukubona atera ubwoba gusa, njye sinzanagaruka. Abaririmbyi b'injiji nabo bagahita bamera nka bya bindi Petero yavuze, bati: "Natwe turajyana nande ku isabato?" Korari ikaba niyo yagombaga gukora, wajya kubona ukabona bane bararirimbye, 10 baricaye mu ntebe, bafashe akaboko gutya, indirimbo yapfa bagasohoka bashima Imana mu mutima. Oh, ariko Imana ni nziza, irabigaragaje pe. Erega si ukwishyira hejuru, ariko iyi korari itadufite ntacyo yageraho. Cyaka nakubonye ngo supurani irakinanira, namubwiye ngo nta kintu ashoboye, ntabwo ajya abyemera ko sha irabapfanye. Imana imfashe no ku isabato itaha indirimbo izagire gute? Izabapfane, tuzakora inama badusaba imbabazi. Urunguka iki se? Uretse umwuka wa Kora wakwinjiye, urunguka iki? Barimo baravuga ibirundo, barimo baravuga 10%, barimo bavuga inyubako. Ugategura abantu, ukazaza uhora usura abantu mu ngo, ubabuza gukora, ubabuza gukora. Ubundi nutanakora, njyewe ndi nkawe nakwicecekera, kuko Imana, ijambo ry'Imana riravuga ngo Imana ishobora gutabara ikoresheje benshi cyangwa bangahe? Bake. Hano bavuzemo umuntu witwa Balamu. Balamu yari umuhanuzi w'Imana, aragwa, abantu bakomeza kugira ngo ni umuntu muzima kandi yaraguye. Reka ngire ikintu mbabwira. Balamu yarahagurutse, bamuhamagara ngo avume ubwoko bw'Imana, bamuha amafaranga, agerageza kubuvuma gatatu byanga. Iyo ataba urukundo rw'Imana, Balamu yari kubavuma? Ntiyari kubavuma? Yari kubavuma. Ariko muzagende murebe muri Bibiliya zanyu, muzi impamvu Balamu yavumye Abisirayeli ntibavumike? Balamu yageze ahabwira umwami wa Balaki, aramubwira ati: "Rero buriya bwoko Imana igendamo hagati muri bwo." Mu magambo make, iyi Imana ikugendamo ntawakuvuma. Icya kabiri, Imana yabitegereje ibona muri bo nta bupfumu, nta n'uburozi bubarangwamo. Ariko mbabazi, ubiri iri torero ryanyu hano, njye ndi umushyitsi hano. Ubu Balamu wamuzana akambwira ati: "Vuma aba bantu," umuvumo wafata? Ntiwafata. Hano harimo abantu bajya mu bapfumu, hano harimo abantu bajya mu barozi. Baramu aramutse ahari uyu munsi akavuma umuvumo mwe wabafata. Hano harimo abantu baza gushaka Imana hano batajya bayigira mu ngo zabo. Umuvumo wa Balamu, itonde utazabona ishyano. Wowe ushaka gukuramo ibintu byose amafaranga. Inshuti zanjye, Bibiliya irakomeza ikavuga abandi bantu bazabona ishyano, ari nabo dusorezaho. Matayo igice cya 18, Matayo igice cya 18, hari amagambo nkunda cyane, umurongo wa 7. Isi izaboneshwa ishyano n'ibigusha abantu, kuko ibyo bigusha bitazabura kuza, ariko uwo muntu uzana ibigusha azabona iki? Ishyano. Umva, abantu bagomba kugwa, ndetse inaha iwanyu abantu benshi baraguye, benshi muri mwe mwaraguye nubwo mwicaye aha, ariko no kugwa bizakomeza. Ariko ujye wirinda kugira uruhare mu kugwa k'umuntu, kuko umuntu uzana ibigusha abantu wese azabona iki? Ishyano. Abagore bambara nabi kugira ngo abagabo barangare babifuze, abagabo bajya kujya gutera impuhwe abagore bipfushirije abagabo, n'abafite abagabo babagaragariza impuhwe zirenze urugero, insoresore zirirwa zirukanka mu bagore bagishaka, abana b'abakobwa birirwa baziritse amabere ngo abagabo n'abasore babahobere babatindane, umuntu wese uzana amatiku kugira ngo abantu bayuririreho bashwane, uwo muntu azabona iki? Ishyano. Niyo mpamvu nsoza iki cyigisho nagira mbabwire amagambo akomeye nasomye avuga ngo ikinyuranije n'ijambo ry'Imana cyose kiba giturutse kuri Satani, kandi icyo cyose ni ishyano. Ni ishyano gusuzugura Imana. Imitima yacu igomba guhugukira kumenya ukuri. Iby'Imana yandikishije mu ijambo ryayo byose bigomba kutubera imiburo n'amabwiriza. Twabiherewe kuturinda ibishuko. Kubyirengagiza bizatuma turimbuka. Rero ikinyuranije cyose n'ijambo ry'Imana tugomba kumenya ko giturutse kuri Satani. Abakurambere n'abahanuzi, paje 26, icyigisho cya 3. Mu magambo make, amagambo nashakaga ni aya ngaya: imitima yacu igomba guhugukira kumenya ukuri, kuko iby'Imana yandikishije mu ijambo ryayo byose bigomba kutubera imiburo n'amabwiriza, kandi iryo jambo twabiherewe kuturinda ibishuko. Uko utinda mu ijambo ry'Imana, uko uboneka mu nzu yayo. Reka ngire ikintu mbabwira. N'ubu ngubu Yesu arongera aratubwira ngo ubwo yigishije muri iri teraniro, Yesu akaba yaganiriye n'umutima wawe, arakubwiye ngo ubaye muzima, ariko aguhaye itegeko ngo ntuzongere gukora iki? Icyaha. Dore ibi bintu tuvuze biraha, abantu babikora bazabona ishyano, ariko abubaha Uwiteka izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza mu mababa yaryo. Ndagira ngo uyu munsi wowe wigeze kugirana isano n'Imana, ukagirana ibihe byiza n'Imana, ariko Satani akaguca ruhinga nyuma, ukaba waraguye, ukaba waracitse intege, ukaba uyu munsi wa none urimo kwerekera mu ishyano riruta iryo wigeze ugira, kandi ubuzima bwawe bw'ahazaza bukazaza burangwa n'ishyano risimbura irindi shyano. Uyu ni umwanya wo kwihana, ni umwanya wo kugaruka mu biganza by'Imana, ni umwanya wo gusaba Imana kuba umuntu ufite icyo umaze. Muri uyu mwanya nsoza, ndararika umuntu ushaka guhindurirwa ubuzima n'amateka, umuntu ubwira Imana ngo Mana, iminsi yo kujijwa nagize ibaye myinshi, uyu munsi ndayihagaritse, ntangiye iminsi yo kwihana no kubana nawe. Umuntu ushaka kwegura Imana ubuzima bwe natera intambwe ze dusenge. Ubitekereze, ubigambirire, ubifatire umwanzuro, nurangiza utambuke uze dusenge. Bazabona ishyano. Wowe ubyifuza, tera intambwe uze dusenge. Imana iguhe umugisha. Icyubahiro gishyire hasi. Yacu idukunda iri mu ijuru, turagushimiye muri uno mwanya, izina ryawe icyubahiro. Dushimiye ko wahagarikiye ijambo ryawe, kandi dugushimiye ko ukoresheje umugaragu wawe. Hanyuma tukumva inama biciye mu ijambo ryawe, uduhe kuzikomeramo, habwa icyubahiro. Tukweretse iteraniro rifashe umwanzuro, rikava mu iteraniro rigari rigatambuka imbere. Reka Databuja ubashyire ikimenyetso cyawe. Hari byinshi byabatsinze kandi ni twese muri rusange, ariko by'umwihariko bateye intambwe, reka ubakomeze ubuntu bwawe. Turi mu bihe biheruka, niyo mpamvu tugusabye imbaraga kugira ngo zitubashishe gukomera muri uru rugamba, uzaduhe kurusoza amahoro. Mwuka rero reka abane natwe kandi akomeze avugurure ibitagenda neza muri twe, mu izina rya Yesu. Kwiringira TV, ubutumwa bwiza kuri benshi, gukizwa kwa benshi. Matayo 24 umurongo wa 14.